Yakobo agiye gupfa, Yosefu amuzanira abahungu be bombi. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera, mu gitabo cya mbere cyanditswe na Mose, cyiswe Itangiriro ku gice cyaho cya 48. Hanyuma y'ibyo babwira Yosefu bati, so ararwaye, ajyana n'abahungu be bombi Manase na Efurayimu. Haza umuntu abwira Yakobo ati, dore umwana wawe Yosefu araje. Isiraheli arihangana yicara ku rutare. Yakobo abwira Yosefu ati, Imana ishobora byose yambonekeye iruzi yo mu gihugu cy'i Kanani. Impa umugisha, irambwira iti, dore nzakororotsa nkugwize, nguhindura iteraniro ry'amoko, kandi nzaha urubyaro rwawe ruzakurikiraho iki gihugu kibe gakondo yarwo iteka ryose. None abahungu bawe bombi wabyariye mu gihugu cya Egiputa naragusanga muri Egiputa, n'abanjye Efurayimu na Manase bazaba abanjye nka Rubeni na Simiyoni. Abandi bana wabyara hanyuma yabo bazaba bawe. Mwiragwa ryabo bazitirirwa bene se. Ku bwanjye ubwo navaga i Padani, napfushirije Rasheli mu rugendo mu gihugu cy'i Kanani, twari dusigaje akarere tukagera Efurata. Byarambabaje muhamba mu nzira ijya Efurata, ariho Betelehemu. Isirayeli abona bene Yosefu, aramubaza ati, aba ni bande? Yosefu asubiza se ati, ni abana banjye Imana yampereye ino. Aramubwira ati, ndakwinginze bazane mbasabire umugisha. Kandi amaso ya Isirayeli yarebeshejwe ibirorirori n'ubusaza, ntiyashobora guhweza. Arabamwegereza, arabasoma, arabahobera. Isirayeli abwira Yosefu ati, sinibwiraga yuko nzabona mu maso hawe ukundi, none Imana inyeretse n'urubyaro rwawe. Yosefu abakura hagati y'amavi ya se, yikubita hasi yubamye.